Tempo has reached critical level. Magnum. Hari isambusa se? Kangahe? Wampaye ikigura? Icyayi tugiye ni icyangahe? Chadesa. Iki ngiki? God have mercy upon us. Bakigusubiza. Soma wumve kiraryoshye. Ubwo se bwo waba ari mu mujyi impande ya convention, iki cyayi wakigura amafaranga? Reka buriya icyayi ntabwo gihenda kubera agace, ahubwo gihenda bigizwe n'uko kimeze n'uko n'ibirimo. Urahenda. Soma wumve uraseka. Soma wumve uraseka. Ndabikubwiye ngo. I want problems always. Isukari nyinshi buriya itera Nuko diyabete. nshonje nawe Itera indwara. ntabwo ariko ntabwo. Oya mabuja, iki cyayi nukinywa rwose urageraho urisanzure buri kimwe cyose ukeneye. Ariko murahenda cyane. Nuko ari Kigali se basi? Hmm? Nuko Eh, hano urabona ni i Kigali. Ariko ikirenze no kuri ibyo harimo ibirungo byinshi. Ntabyo pe, ndumva ari amazi gusa. Niko uri mu karuzi ziba zimeze. Iyi ngiyi ahubwo yo bavuga ngo ni akarusho. Hmm? Harimo amajyani, tangawizi, umucyayicyayi n'ibindi. Ahubwo soma wumve uraseka. Ntuzanire amazi urenzeho. Ese ndanywa amazi ku yandi? Ya. I don't want peace. I want problems always. Hari capati, hari amasambusa, Nangahe? biterwa n'icyo ushaka. Amandazi nangahe? Ayo yose harimo ndabona ari bibiri, ushaka kunywa ayangana. Ariko wahe ugize kumenda kuri aya mazi yawe, ushaka no kumenda kuri aya mandazi. Amandazi nkubwiye igiciro cyarimo yose. Kunywa ayangana. Nzanira isambusa. Isambusa. Ntuzanire zingahe? Ah, urabanza wajya uzana ugatereka hano. Erega uriya mabuja. Bagutangiye akazi vuba. Akazi kanjye njyewe ndakubwiye ngo nkarambyemo. Cya wapi pe? Akazi kanjye nkarambyemo. Urumva? Isambusa kari dutoya se. Wangayaga ikintu. Iyi sambusa yo nuyirya nuyirya. Aya yo, aya yandi ugiye kuyarya uyu munsi ntabwo uzongera kuyarya. Aya ngaya yo Ariko I ntukamenya. don't want peace. I want problems always. Erega buriya Mba nzanye ayanjye hano. buriya ndabizi nyine ubuzanya yawe, ariko ntugire ikibazo, buriya n'igihe batawutishyura. Nta munini. Hmm? Nta munini. Reka nkuzanire n'urusenda urenze. Sha ntabwo ndi wirye pe. Urashobora ndayishyura. Urayisubiranya se? Shaka ni akantu ushaka hano ushyire ntabwo nayirya. Ntacyo weho. Twereke ukuntu tubigenza. Hakurya indaya. Kumubona uko unyirebeshwaho nk'umuntu. Si kuba umuntu yagukunze bivuze ko ari indaya. Ntabwo nkunda umuntu umenyera ariko. Eh, ntabwo uri bukumenyera. Ah, okay. Ntacyo, muryoherwe. Muryoherwe kananya hano mbe ndi mu bindi. Turamaze. God have mercy upon us. Meze neza mushiki wawe. Ntabwo nari nayibonye, ni uko ari ahantu nari ndi. Nagiye kunywa icyayi kwa Mafuri. Uranshaka? Nshakire Basanze kwa Mafuri se wenda ko watunamo n'icyayi nubwo umuntu ari amazi gusa. Hano hari umuswera ngo ni umuhungu ushamba, ntiwamenya ibintu aba yakoze. Shamba yuriyumvira urambwira pe. Cyokuza numva afite igisobanuro kiryoshye. So. Hmm? Mana yanjye we, iriya mbwa ngo ni Mafuri. Urabona ibintu biri kunkorera? Reka iraje mbone, nzayirya utwo twose. Umva, ku buryo no kwigura inkweto bizamushaka. Iyi si ngiye kumubona, araje mbone, araje abibone, araje abone ko ndi umukobwa wa Gatanazi. No. Wabaye? Abagiye kugira umuntu wambaye. Wabaye? Nkura amashami. Ya, ntacyo bitwaye. Oya, ndeka man, ntabwo umuntu ntabwo umuntu asubira kureba. Vuga mve ku ntebe yawe, ariko uri kumva. Ndabona hari ikintu ushaka kuko ukuntu wakamanitse ndabona atari gusa. Urabona ashaka iki se? Karibu kiriya. Sawa, ntari. Wayifite mabuja. Twamanitse amaguru mu ntebe. Shashi, ntabwo ibibazo. Warirananirwa. Hano hari umuhungu yambikira abazimu. Gute se mabuja? Uyu. Simbuka yitonda. Ntabyo. Urabona no kurya n'udusambusa. Reba, reba. Namukoreye komande nziza yaryoheye. Reba icyayi cya desa yampaye ngo cyari kigeze aho. Ni amazi. Arakuzuza we. Soma aho wumve se ko atari amazi ahubwo. Waretse kunsabye ko mabuja. Uri mwiza ariko sinzi impamvu. Ngatuve hejuru basi. Tubaye iki se mabuja? Tujya gusabye iki se? Ntabwo washyira nyabona musigaye muteka icyayi kimeze gutya. Mumbwirire, ndarakumva. Urumva Cyane kitakubwiye. n'amasambusa ahubwo nta n'ikirayi kiba kirimo. Warumyeho ukareba ko nta n'umunyu urimo. Wa mabuja. Ntabwo kunsabye ha. Uri mushyashya nyine mu kazi. Sobuja ari hehe? Databuja. Databuja ntabwo hari ahantu yagiye. Niwe washakaga. Ngatuve hejuru twiganire. Tujye tuganira. Bave hejuru. Ndi hejuru, ntabwo ndi hejuru yanyu. Nshaka amagambo uyu muntu agira. God have mercy upon us. Twigira hanze se. Reka mbe Ari gutwara umwanya muremure. Ese uzagaruka hanze? Umutima mwiza wo guhenda abantu. Wenda bazanye buriya. Guhenda Abanyarwanda kugira ngo ufate icyayi nk'iki ngiki kigura amafaranga 200. Ubu wajya guhenda wowe ugahenda abari nkawe? Ntabwo nabitinyuka rwose. Waduhaye umwanya tukaganira. Nanjye buriya abari baza buriya baba bampaye, ntabwo nabahenda rwose. Ntabwo nabahenda pe. Mu kanya yari umumagaye, ushaka ko tuganire iki? Radiyo rubwire. Nshaka ko tuganira, ariko hagati aho ngaho ndumva nashoje, inzara itangiye kuza. Ese sa? Niyo mpamvu. Waduhaye icyayi. Wenda rero ntabwo ari ukuvugisha. Namukunze nawe, dore ko nawe. Ntabwo namukunze, ahubwo hari ikintu nshaka kuganira. Ese yagiye gushaka umukunzi wamuhaye akazi yaramuhaye. Ukabwira abantu nabi. Ivuga neza. Buriya umutima mwiza, ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana. Wese tutamushyiriye. Eh, nawe mu. Sinahaza, oya, njye nahaza. Ah. Nshaka ko tuganira kuri kiriya kintu nakunze. Muri byandi Agiye byawe. kunsaza. Ubwo ni wa muhungu. Imana ibyumve. Agiye kunsaza. Uriya muhungu umukundira iki ko atari mwiza? Umukundira iki? None se umukurikiye iki muri make? Mwana, urukundo ntacyo rugira kunoza. Urukundo. Reba ubwo wabona niwe uguhamagara. Ntabwo ari, ariko mva mubwire. Ndamukunda, mba numva ngiye kuzaba turi ku mutima. None nabuze ukuntu mbimubwira. Kamwereke. Mani, mbabara. Ndetse ngufashe. Basi ugenda ubimubwire. Umubwire ko umukunda. Basi. None se byanga. basi wake nkazaguha nomero ze ukamuhamagara. Wayi wanyumvishe. Sha, muhungu umukurikiyemo iki? Mani, ntabwo nabona ukuntu mbimubwira. Cyakoze Ahubwo wowe nagukunda. ukagenda. Cyakoze uzi kwitera umuruho. Wagiye unyumvira, wagiye wumvikana. Shireka nkubwire, uriya muhungu aherutse gukundana na wa mukobwa ka gakobwa kari hepfo yo kwa Shimwe, suhazi sukazi. Barakundanye, barangije aramwanga, nta kintu bapfuye. None nawe ugiye kwibabariza umutima wawe ubusa ngo ugiye Ese kumva ko uriya muhungu. mukunda mbigenze gute? None se baragukunda? Ntabwo mbizi. Okay. Ariko icya mbere ni uko njye mukunda. Ikintu ngiye kugufasha rero.